niba papa Paul ariwe nkingi y'igihugu. Haleluya. Rero njya mwubaha cyane. Niwe papa nawe na Yesu niwe byeyi banje. Karibu karibu Paul. Karibu papa. Yehe niwe we papa we na Yesu. Karibu mama. Janeti mama. Janeti mama. Mama Janeti. Janeti azamu mukenyo nabirose mu nzozi yankenyeje ngo ndiyo ndi kubyina. Naho bihuriye ku mana. Ku mana ngomba kwiborokingira mwana. Ku mana mpande umujama jema. Mbana n'abajama kandi ubujama bwasanze aho ngaho. Ije kusohokera mu rugo. Ni ndaguteguriye intebe hariya ugomba kwicara haraga na hepfo n'icara guru tugana tugahangana ubundi. Tugakora ikiganiro kiwo kiri woje. Oje ni? Nyine. Oje ni iki? Nafashe hano. Ndimo nyine. Burya nta marere yiba nta nkotanyi yiba ayiwe ubawe kantu ngo ndi nkotanyi ya marere ngo ndiro tuke ndi manzi ya mwiza ndi nshongori ishize ubwoba nta yiwa ati Rwanda ndo muza yuko muri gasabo ntago nakwiba akajipa gakebura umugabo ka kameze ni ka kane ujya gusosa igitano nyine wambaye ukitwe nahirima nyine uteguye igitano neza kugira ngo nyine mu byamana no neza naye je nakarisha ukikaye gutya gutya twaze mu gihe gitwaza twasuhuzanye mu rugihe burayo gusa ntinigura no akinigura nubwo nawe yigisha seka hari biba bimugoye be abakeneye guhana abandi banyamuka nkawe burya ni umunyempano umunyamuka n'umwana mwiza yavugije ijambo ry'Imana muri we ujya batamuzitwa no kutabimenya buriya nta moko agenderamo gitwaza kuri mwiza abaheburayo ugasanga aho nyumugisha kandi wa munyamakuru we kabisa nawe uzagiwe imbuto nizakitwaza kandi buriya gitwaza uvuze neza wa mutekereje buriya duhuriye hantu twaganira mu gihe buraya gusa Yambi gitwaza nubu ndamuyambiye n'umuryango we basigaye kumuterwa we musebya n'umwana w'Imana abye bwa kabiri keshi umuntu ko siporo ni umukristo mwiza cyane baro da ko siporo urya nta kigenda cyabo baba bahinamiranye nyine ko se baba barakunjamye ariko wa muri siporo yabana rude be hunch hein ten hais his he Hey, whoosh, ha, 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 Nkunda gusenga nkunda kuririmba yehehe ngakunda abantu b'Imana ngakunda abasitari bagenzi banjye hehe iburyo nibumoso ntimukijene Ha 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 ntimukijene ha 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 oh ho hey ndumva naguruka Yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko nta kibazo na kimwe ufite gukurikira Baraka TV umunsi ku munsi unayikunda wakoze subscribe reka nkwifuze kugubwa neza cyane gatanu kuri gatanu njye ndi Arben Yonsaba kuri screen zanyu uri kumwe n'amasegonda ngabo nkunda Nkundi ngabo mbizu tese? Ndashima Imana nkundi ngabo. Meze neza? Kanyu uransuje ngira ngo ugiye kumfata ku ngo. Ya nayo nkumire wese uko wakabiri numvaga ukumbuye cyane igihe cyari kirekire. Zanjye yarangiye ngo uzamfata ku ngo. Ntago nako. Ahubwo wanze kuza mu bwiza bwo ngo nkwerekesha. Na we umva. Azuba ufite ubushyuhe ku buryo ushaka umusore. Ako sha mujye mutoya muri twatse muri aho tutukana. Muka twivangiye mu mikiro mujye mureba ariko sawa mujye mureba neza. Mudatangana mu ruzayi ngo nimwe mamaye. Sibyo? Oya nazo dufata. Mutubabare aho bakabamara ariko rase ubu. Nabo bakabamara. Meze neza nacyo. Ndashimira Imana navugisha banabwira umwana wanjye kugira ngo yitonde muri kamera n'umukobwa wanjye. N'umukobwa wawe. Nagiye yitonde muri kamera kugira ngo tutica ibiganiro tugiye kuganiraho. Mwifuza ko twasangiza abandi Imana ishimwe cyane. Ndaho ndashima ariko mvuga ngo ukumbuye cyane. Mvuga nkumbuye. Kuva cyagihe naragize irungu nyuma nza kurwara nonza njya muri koma vuga ntiwe twabane n'umunyamakuru wanjye nkunda cyane. Uzi ko duherukana muri ararume? Niho duherukana. Burya naje mfite indwara ndapfa njya kure ariko ndashima Imana ko ndi muzima. Ndetse kuki bimutsandi nagusanze ukava byagenze bite? Nyanzu kakazu kare gato kantwega cyokere kandi bakandisha amafaranga ntagomba ko nikirenga. Ibihumbi icyenda yari menshi cyane. Iranzu yishyuraga ibihumbi icyenda. Naho hariya siwishyura ngahe hari uri? Hariya ndi mpishyura make cyane ashoboka. Nangahe ubwo? Urabona ukuntu ingana kuriya kaya ni gatoya cyane.
Eh. Awa mena gariga toy kari ka ka kugenguka. Eh, Barasetse abantu bajya cyaruhinga nyuma bajya kuri YouTube bajya guhembesha urumva atakoza makosa kwivanga mu kintu itari yawe bajya guhembesha ayo namakosa nka mwanyamwe ukora mujye mukamaza mujye mwaza mushishoze murebe kuri yiba umuntu ari wakoze agomba guhemba tuvuga nk'abanga bari mu gutunda iramutafari kubabona ntabwo yaba yiro yitundi umva sha waba witundi amatafari yawe ndakwaza uranye subizo rwaho ngaho none ngiye nkaza guhembesha shobuza wawe nawe ngukoreye neza rata Aba ibyo ntago bikwiriye ni umunyamakuru nibe arantu uhemberwa nkuye kuza kujya guca inyuma kanjya kuri YouTube ni uri umunyamakuru kabisa ni mu mpembe ntagushaka kugira ngo bira bintu mujye mu mpembe kugendana bya byuma kandi wahagurukijwe n'Imana mu gihe cyawe uwo ntivanze simba nkuvangiye gisa ntaje birinda gutobira abandi kuko ari umugashya ariko wangu niba papa Paul ariwe nkingi y'igihugu haleluya rero njye mwubaha cyane niwe papa nawe na Yesu niwe wabyeyi banjye karibu Paul Karibu papa, yeah, ni wewe papa wewe na Yesu. Karibu mama, Janet azamu mukenyo nabirose mu nzozi yanyenyeje ngo ndiyo ndi kubyina. Ariko agiye kwa mwana ndo baje ku ruhande bati urasuze kubyina nyina de nabandi bavanga ibintu. Arababwira ati nakunza uriya Esther. Urose Janet kangama ari kuguha umukenyero abantu baravanga ariko Janet aravuga ati nge nuriya nshaka kuwa nageze rahita nkubita n'ubudepite undi depite ni ubyarangiye umwe nawe umudepite wabye ndi mama wa mama ndu mama tekereza guhabwa umukenyero n'umudamu wa president Esther courage ufite uzi kurahe kuwiteka mba nushaje witeka wayi ibyo nahabihuriye kumana kumana ngomba kwiborokingira mwana kumana mpandu umujama jema mbana n'abajama kandi buzima bwasa aho ngaho ingombe guhanezera ariko se none wishime ko nahora ndakaye uzi gutumba nkenda ndi umugati wa gatose ibyo byavuyeho byo kurakara nacyo mba ndakariye ariko ubusanzwe murare mporana biterwa n'igihari ubundi usanga nubwo twe twamamana nagende umukristo umukristo rutagira murare ntakwena siporo ntabwo tumwemera nk'umukristo burya aguhora bameza baraho ngaho nyine bahora ubwibwe banakore siporo ariko ako we tuzasokora siporo nyine nawe muri kamera cyane rukunera isoni kigira muri muce muri kamera urukundira cyane ukanera isoni yagize isoni kandi ni umusore uyu ni umukwe wanjye tuba dutera sitora aho ngaho ujya mu bwubwe neza batureba sitori wumva ari iki sitori ni ikintu ni ukukuza ikiganiro mubandi kandi kinogeye amatwi y'abantu bakumva ko babonye mumvise story neza se wasoma
warasomye kabisa. Eh kuri apani rya siyasa. Ntagari siyasa, ntagari brage, ntagari ngende umukecu w'umujyambere buryo umunyamukuru yivuze akagugu. Igihe dusore yandimbo yitwa nkundi ngabo. Ubundi yandimbo yitwa nkundi ngabo ni masago ubundi yitwa kwisi hose. Irandirimbo ni yabasikare ntagari gikinisha. Uza yifatanwa yigana. Ahago baraha gusari benshi. Nagiye ngo mbasabire imbazo bababarire. Irandirimbo nanjye yihanzo nageze hagati ndari nyihanga nihangana mu cyane niriraga mu mutima. Niriraga mu mutima. Ukunda abasirikare cyane? Eh? Ukunda abasirikare cyane? Abasirikare ni ngira kamana nuko nuko ngwe harimo boshya bakanantuka nkabyumva. Bako wajya bamenya ko ndi n'umunyamwuka. Uje none se kamera ngo ntabwo ufite amatwi yo mambe mu munyamakuru. Ubu nta matwi ufite yo kumva n'umuko kwiyobora kujya gukora ibintu. Uburiye niba ndi umuvuga butumwa hari nuko ngomba kuyikorwa n'Imana nkamenya ibyo biri hamugishanga ndi hari. Ubu biri hamugishanga abangana abasomera ibyawo byose bakabyumva ari abanyabugingo bakava mu bizira. Sibyo? Mujye mureka dukore dukiranuka ntacyo bitwaye. Niba ndi n'umusitari ntabitwaye kese ko umusitari ndi umukecuru. Mbanye nawe ndi umugabo wawe nta cyaha waba ukoze buriya? Wowe ubaye umugabo ngeze? Yego ko icyakingutu ahubwo. Mbanisha inkumi 67 kandi inkumi dutezamo byinshi mu nkumi nkanjye wanjyana angana ariko ngese ubundi usanzwe ujya nta makosa gushaka umuntu mutangana nta makosa icyo kintu gisangiza abantu umutanganya imyaka ntubuze ibimpaza ibyo ari byo simanzi biguhaza ibyo ari byo kuko ngeze mu rugo nabimenya se si ukomeza uguteka ugashyira hari ibimpaza cyeka ni igihe kirekire mu nyamakuru ntabwo uzibagize umugore ungana nkanjye Uhazwa n'ibingana bite este? Cyangwa iyo mvuze guhaza uhazwa n'amaparata atatu. Kandi amaparata atatu ubundi ubwa mbere ni ukubanza kundebera akantu kanezeza. Iyo uzi kushimisha ukanshimisha. Mu buhe buryo? Uburyo mba ngusabye ngo rwose uzari bikize ko umugore asaba umugabo ibintu byinshi. Ukanshimisha. Ikintu wirinda kuba wambwiye kumbwira nabi. Kabiri gatatu nabi burya ibi bibera umuntu urukundo yari afite. Abana bato ndabeshya. Inabi iragatsingwa n'Uwiteka Imana nyiringabo. Rero umunyamakuru rwose urya njya nkwemera. Ndakwemera habera abagabo urambura ninavuye ku murongo umuntu angira favier neza aka kantu. Gutiza aka telefone. Abantu badukurikiye baze kwiranja bazashaka uburyo akitanga umuntu akagura aka telefone akangaka numvise mwe na mwe ngo hamagara rezo zikanga ibindi bigakunda. Ahubwo karashaje kameze n'abantu badukurikiye batureba. Bantabara urase uraza kutanga ajya ni mengi sifite unuzare nka abandi shehe hejuru ha ku kiganiro ndayishyira hejuru kabisa iromero wakumba yankunze yanyoherereza aga telefone yabakoze kindi nuko tagiye mu rugo ngo urebe giye ikintu kimbaza kinkeneje cyangwa ikintu nkeneye cyane ndakenye ikintu kitwa ibidukoresha kamatora nakano ko kwiyorosa imbe irankubita mu abana mwe ndashaka umbyuke nzi wanyu gusaba ikintu cyo kwiyorosa ubwo se ubunda nyiraho mu bantu guteko ariko nkigumanye kwera gusenga suko ntari mbifite byarashaje nta muntu wanyangira ndetse n'imyambaro yo kwambara imyambaro ya gitenge wanguriye nacyo cyarashaje naze kugira ikibazo ntetse ndimo nkarangana nabonye akanyama urazi ko ngira nkunda akanyama iyo nakabonye ariko nakunda inyama n'inyama zitomoye yewe none ndaneze ko nakanezerewe ndakaranga nyoguye kahiri agatenge bigereye kahise gashya nyina byumva gasigari bari ryako ryonyine gusa iri bari ryonyine navuze ngo mwana ngo mbonye agatenge gasa nkaka mbonye nk'amafaranga nakwi ano sinyo gakagatenge kana akabona ariko kakanina nakuguriye ariko cyose ushaka nk'akakanina nakugurira kugira ngo kandi kabara Eh. Ega kaya kakwibukiraho. Ndakwibuka. Nawe ko kahiye ndagara. Nyamuno zanwara. Wanza kuza mu rugo ngo byoje kushokira mu rugo. Ni ndaguteguriye intebe hari ya ugomba kwicara haraga na hepa n'icara guru tugana tugahangana ubundi. Tugakora ikigano kiwo kiri woje. Eh. Oje ni. Nyine. Oje ni iki? Nafashe hano. Ndimo nyine. Imanishimwe yagicibayiwe kuko reka turebe muri kamera hariya noneho Imanishimwe ntago ngufashe yavuyeho ahubwo nabaye nkubonye nayishimye nanezerewe ngiye nkunda abanyamakuru nkunda ingabo z'igihugu nkunda polisi y'igihugu nkunda abanyamuryango ba F bose kandi ikindi cyongeyeho nkunda abantu bakunda abandi nkunda umuntu ukunda amahoro okay
Ese rero warimutse inzu warwayemo yari ntoya cyane ujya mu yindi iyo wagiye muri ubuzima bumeze buteste ubuzima uretse ibikoresho bitarimo matera intebe ntazo niki mfasha uko bisanzwe njya kuri Imana mfasha aho usanga mwabanga ariko si umuntu abaho gute ubundi ziko nacishagamo nkigira mu bishanga kurane amabumba nk'ibumbiro twungo nkajya kutugurisha ngo tubone zikigurwa uzambariza ubutabera bwose uba ukagira utariko se irako ariyo mibereho yabo ko mwabuza gukoresha ibyungo byabo ngo ni byagakora ngo ni bikono shwa barabituka so pereveria no uzagutiwoya utiwoya murekano bakore buri ya bintu yambikora bindi ndagusabiriza cyangwa kwishwa n'inzara ariko inzara nkubise ndakena ndabyumva ubwo navuze ngo harimo ikivuze byo ngiye gusabiriza abazi ko bagiye kwiba ariko ngiye nakunze guhagara nguma kubasomati Imana ishimwe Amen. Nakunze kwirinda ariko impamvu nawe nakunze kwirinda n'ukubera Yesu mvuza. Nanjye bwakwira nkinganya ngashoka mu baturanyi basinziriye nanjye nkiba ariko ya namenye ijambo ry'Imana simbasha kwibagiwe. Kandi ngende mwene Paul n'umukobwa wa Paul singomba kwibagiwe. Eh. Okay. Ndi ubu ndeba hangaha ngende ya ruhutira kurekyo ndi manzu ya mwiza n'ishogoshize ubwo ndi ya marere. Ntago nakwiye nta marere yiba. Burya nta marere yiba. Nta nkotanyi yiba. Ayiwe. Ubawe kandi ngo ndi nkotanyi ya marere ngo ndiye rutuke ndi manzi ya mwiza ndi nshongori ishize ubwoba ntayi wati Rwanda ndo muza yuko muri Gasabo ntago nakwiba kandi gukya na gutya nta nubwo izo amare zabimenya ahubwo nakoze umukino witwa Murisa sinataka nk'abandi yose ngo nyine nivuze nduru ngo nyensabiza oya bujya no kwiyendeka no gusabiriza no kwiyendeka burya ndabeshya ntago beshya ubona urebye ubuzima wari urimo mbere nahanga nta kintu Imana yakoze izakora n'ibindi oya kuba naramamaye byaranjijwe najijutse ubu ubona se hari ubujiju ndebana kandi nta wa mbere nize nta n'uwa kabiri nta n'uwa gatatu gusoma bibiliya ari mu itangiriro uya mu byahishuwe guhagarara imbere y'amateraniro Imana ikamanamo amagambo meza nkigisha abandi iby'Imana imbwiye uzi gusoma bibiliya kandi mu mwuka ndayisoma nkayirangiza kandi gucurika bibiliya ntabwo mbikunda yewe niyo muri ishusho mvuga nti no uracuritse wowe ntugacurike ijambo ry'Imana ahubwo se wasahise kuri authentique n'ikiganiro uzakinye kuri authentique mukacyamamaza n'ijambo ry'Imana koko authentique kwa gitwaza uko uzashaka ugahamagara ukamamaga uti ndi kwa gitwaza bakubone ukamvuga usuko twamuza uzabisabe gitwaza ndagushakira nimero ye urayima se urakoze cyane zaye musaba ni kandi gitwakora kunde wa uko nabangiza ni kudakoresha whatsapp Nayo mfite guhamagara mfite WhatsApp gusa. Ufite WhatsApp yigitwaza? Eh. Eh, nose nihamagare ku yange ntago namuhamagara. Eh, aya. Niyo hanze WhatsApp. Eh. Eh, nta kibazo kubera Imana. Eh. Buriya bizashoboka. Eh, kuko nkunda nabinginzi baho. Este abandi badamu babinginzi baho turamenyana baranzi bambonye kuri YouTube bansaguza. Ufite se ufite inzozi ushaka guhura na gitwaza? Nge mfite inzozi zo guhura na gitwaza nge nzigire. Gitwaza ndamukunda cyane umukozi w'Imana. Nkunda umuntu uvuga Imana akayivuga ibigwi kandi waburebe ugasanga bimurimo. Nkonje nkazira n'umuntu ubeshya ngo aravuga Imana kandi akora ibyangwa n'amaso yayo. Ibyo ntago babikwereka nkatwe bakuru gucya babakecuru mujye mureke bana bacu tubabwire ibyiza bitwamenye. Ntabwo nakubwiye ko ubuzima nagiyemo maze kumenya ijambo ry'Imana byagiye bigabanuka ntabwo uzi ko nari maraya uri maraya abantu barambwiye ngo warasambaga isazi imbwa ubuheke ntakurobanura kwiyibagira reka da gukora imikori burya ibigabo bidakijijwe ntabwo bira n'umwanda reka da nabo kandi ndi kinyamwanda ndatambuka amasazi ariko amasazi bakayirukana bakanjya nabo bashaka ariya ariko shimwa Yesu haleluya shimwa Yesu amina amina shimwa Yesu we warakoze Asunde tereka nkubaze. Bundi buri indaya ibikora kugira ngo ibone amafaranga. Bundi buri igiryoherwa n'ibonano. Iryoherwa n'imibonano? Aho buzo kwa rupfuse kwa bari mu gupfa ubu. Ako nubwo nari indaya. Nari indaya mu kanwa. Kenshi narashirataga mu kanwa. Nagatombora nk'umujoro nk'ahantu nkakore. Ubwo wirata ngo ntago nakubasha. Wowe. Ngakora bishoka nkumva urumi rwageze mu gutwi kwawe. Ewa we. Tewe te musagonda we te shout to miss gutya. Tari ku wundi wesha amasago. Nani ngakora? Ariki mane shimo ko twabivuyemo we twabivuyemo rata. Ngarungi. Wari wiseka niko imeze kamera niko byari imeze. Yesu arakiza yarankijije Yesu.
abantu bandeba uko inyuma bakambuka uko bishakira ariko imana ifite ukundi kundi mbona igisha ubujya mwumva impagarika hariya itirangurura abantu babwibyo bakoraga hari aho bagambiye kugira abandi nabi kabuti nutabikora nzakubaza amaso yabo bemerewe gutukira no gukubita ariko barese se yakavuza imana ntiyakagize n'inzu ye bwite ariko akandi gashya uziko papa zaminzu ee Paul Kagame zampinzu yange ntago bambonye ntago bana bategetse ntago bayizo abacu ntago aho n'imperereye kubwi kibazo ntago azirozo ngira ntanzu ngira yange n'ugukodesha kandi ngiye mbona n'amafaranga ukodesha ngasoba kuba nagiye kwa ibyabumba bwo kweriye impamvu ngaho nangara mwebwo buryo rero imba batanze amazu abandi bajyanye igikomero abandi bajyana kurisha abandi bajyana ijari abandi bajyana aho za cyaruzingi abandi bajyana hakurya hirya muyabaraya nkabyumva gutyo ariko kwavuga ko niko njya gusenga imana bagiye gutanga amazu nagiye mba mu ishyamba asengera igihugu kugira ngo imana ikize igihugu corona corona yari yatuzengereje ahubwo hari indi ndwara ngiye gusengera yo kudahuza ituma abanyarwanda badahuza tugasesengura ahantu inabikomoka kandi twarabonye amahoro tukabona umubyeyi ukwiriye igihugu cyacu yadukwiye amaherere icyo kintu ndajya gusenga kugisengera tubaze imana niki abantu bakita nakana umunyanaka kandi indangamuntu yangitanye ka mwamoko yego ako kantu umunyamoko ndakunda abanyamakuru cyane ko kantu kanshyiro shawe mu ndangamuntu amoko ari mushata bari gihugu sha bituvangira bituvangitwa bidutobera amateka ko dutobera amateka ntagari ibyo twavuye muri pobere tuba mu myobo tuba mu mashyamba haraba harabifuza gusoma amashyamba bavuze ngo president ngo bashuje mu ishyamba ngo yabakoze ngo iyo bana yaba yavuye he yewe navukiye Rwanda nubwo ko ndi umubumbye ko navukiye Rwanda naje kugira amaramvuga sinigize niga sibyo ako munyamuko kandi kano wanashyiraho umbaza byinshi kwa ko duheruka naho ufite amirwe yo kumvugisha wamba bariye mwamba bariye akagira umuntu nyitangira ngatangira nabuze kurangira mu ishuri ntigagiwe ko sha kwiga nkiga nabuze kurubanje kutiga biragatsinga abantu batiga inkaje kwiga mu wambere ushaka kujya kwiga mu wambere ushaka kujya kwiga mu ntu twuzukurukaye nago twiganye njyana natwo tuzi twifinda ubufindo bwo gushaka uko turya cyane tuba dukora turutse mu dutunga ariko mureke njye kwiga njyana n'abana kwiga banjye ushaka kujya kwiga ndashaka kujya kwiga n'ikifuzo kandi kwiga ntago birangira uturashaje oya nubwo nagira katrovede ngomba kujya kwiga nta mikino ndumva bindimo ngomba gufata ikayi n'ikaramu bakashyira mu wambere nkiga kimwe n'abandi bana nkica hirya abana ku ntebe hirya bayimukana ajya bicara imbere oya inyuma bisa bicaye inyuma uri umukecuru gutyo inyuma byazakugeraho ryane ntago wajya ufata ntago wajya ufata nubwo wakwigisha ndi hano ngomba kwandika izina ryanjye gutya mpumirije gutya nkaryane kandi ugasanga niryo ryanditse mu kandi izina ryanjye usitanye ngo na muri yose mu I'm dance love yeah starving word hi dance it has e I'm E A O light. Bwandikaga? Nandikaga. Ngiri kabiri gatatu kane gatanu. Nayibwa ugururimi rero njye mbabwira n'uruheburayo byabije mu giheburayo mujye mumbabara mujye mubyakira gutyo. Eh giheburayo uziko nagihawe ari cyo mwijuru. Ntaga ari kirimi n'ururimi rwo mwijuru ruhabwa umuntu wihanye ibyaha Imana uziko akoraga bibi ukaba bivuyemo akaguha kado mbese n'inkomezo Imana ibiguhaye. Nkuko wankuruka buti kakura nk'uduti uyu mubyeyi angana mama kamugurira agatenge sava mane shimwe mane habwe cyubaka ase warumwiye mu kandi kanga ibintu ngo byo gukoza ngakareme mu gotwi bimaze iki buri iyo umuntu agukoje akareme mu gotwi ndaye ibikuryoheje nyine bigutwayeho birangiye aba yakujya uzaba yakujya yabyarangiye ubundi kamerane yagiye kamera kuri kutu ngindaye gukoresha ngakarimi kujya gukora ibintu by'uburayi ufite umugore wawe uhita umuzina ukaba warasuzugura umutima wawe kuri wawe ndawukoje irimo akarimi mu gutwi ariko umugore wawe wambitse impeta wahereye imbere y'amategeko nta cyaza kimuruta Imana ishimwe hari abagabo benshi bataye abagore babo uretse mbanze nkubaze kuko iyo umugore agukojeje akarimi mu gutwi abakuriye buri ababutwaye bwose uburi uroho yabigiye iwawe nyine uwindutse igishusho ngo kugira ugize imanda kubonye we nkunda kumbaza mana yanjye hari ikintu ushaka kukubwira dushobora kuvugaho ejo nagize inzozi
ndota ndi kumwe na umukuru w'abasirikare uramubona umukuru w'abasirikare yambaye amanyenyeri yabo gutyo ugashyaho kantu no ndamubaza ni yari nge nawe turi wababiri twembe nta kibi twakoraga namwe ni mu bantu nubaha ndapfuka ndakubaha ndagukundura uwa mbere ntimbabarira nti nyine ntimbwira kari mu kiganiro mbarumbwire abagabo batahabukeye bagasanga gore babateguriye ibyo kurya bakaza abagore biryamiye bararambiwe bakajya kurya bonyine ibyo biryo bababiriye mwiki none giye taransubiza twebiza turuka turasagara ngo nusanga ari babandi bavuga ngo bakabindirizeze kandi ibigo ry'ukobaje ngizi batabukeye umugabo utahabukeye wese ntawe buryo ntawe ari umugabo agomba guhinduka gutyo rero akaza akajya n'ibiryo bya wenyine kukagahura umugabo ibiryo bya wenyine umugabo ataraza yewe bagore batoye mujye mukunda gusangira n'abatwari banyu mwabyumvishe aba bafite mujye musangira n'abagabo banyu n'ubwo umugabo ibiryo bya wenyine ubu ndashaka guhagurukira kurengera abagabo sinagabo urugero ngezemo njyewe ntabwo nkeneye abagabo jyewe ariko umugabo ni ikintu gikomeye cyane umugabo ni idolari bana b'imana muzajye muzambaza ukuntu imbege nyica nkibuka igihe cyo kwibuka arenge kwibuka ntabwo ari icyaha hari igihe niba ukuntu ryamagana na sheri mu rugo atari ko ndiye kitaniyoroshera urubuno ruri ibita ibiri bita ko biriya na ka kajipo keza umuntu katera umugabo murayi uryama ufite hariya ubu ndabizi abakurikira iki kiganiro bazahamagara bamuhugure bati rwose karakajambo nyamara kandi bireba ngo nkugure abana batoya nese este akajipo gakebura umugabo kaba kameze ni ka kandi ujya gusasa igitanda nyine wambaye ukitse unahirima nyine utegura igitanda neza kugira ngo nyine mu byamana neza neza nayo ejo nk'akarisha ukikaye gutya gutya muryama mukunda yumeze neza ako urwango ni rwiza sha nese ugiye gusasa wambaye agapantaro hari ikibazo ipantaro uyumva nawe ujya kwizirika nazo ni nta kindi cyo ipantaro ntibira niyo mu kazi kugira ngo utambare ubusa mu bantu ubundi aho ngaho ubwambaye aho ngaho utampe nta kibazo uri kumwe n'uwawe ubwo kuri kumwe n'umugabo w'abadamu ariko n'abagabo banyu ntukihishe umugabo wawe ubwo se urwego kubagirwa nande umugabo ni urubavu rwawe nawe urubavu rwe ubuzima bwawe nawe ni ubuzima bwe imana ishimwe rero amen nuko gahunda zimeze kare bitese ngwino hano nkubwire umeze neza tujya kera ntagara ajya ku ishuri wapi amakuru yawe ni meza witwa nde witwa sekeriya wiga mu wakanga ya sekeriya mu wa mbere uriga oya urabeshya wiga ku kihe kigo mbwira ikigo wigaho nimba wiga niga urabeshya ashaka kandi mwimutse ejo bundi niko cya kigo kizaho gute ko mwimutse muri vakansi ejo si mwimutse ejo se nigaga muri garidiyene nyuma se bano bana rero ubana nabo ni bangahe mbana n'abana banjye batatu kandi urabazi mbana n'uwitwa Francoise mbana na Kelia banashimiye ko Kelia Francoise n'ibyo umuntu ku rubuga aririmba indirimbo ngo urupfu rumize banguri ariko na saa muri TV urugendo urupfu Yesu arumize bunguri none abana banjye rero ntabwo arimo kwiga ubu ndimo mfite icyifuzo waba ufite urukundo atureba yazaduha amakuru ya nomero akatwemerera uburyo bwo kwiga bukaboneka kubona ni forome ni ibintu bingora kubona ikibatunga ni ibintu bingora ariko kubera imana babaho nawe urakurikirana byose nicyo ushinzwe bibi mvuze ko ntacyo nabura n'uwiteka mvuze nabi se ntabwo uvuze nabi none ko cyo ushaka kumushimuza kandi abyumvise ariko sha mwagiye mumenya ko ubwenge bwawe atari nk'ubwanyu kunashaje yego ndashaje kandi ikindi mwebwe muri batoya mujye mundebera munamvuganire mushyireho ubuvugizi bwa hatari n'ibikwiye mwumva ari bakwiye byatuma natera imbere mu bikore imana ishyo sinaze mbasaba ni nyamuneka nyamuneka ngaho rero nk'ubu ngewe ubwenge bwanjye ni nk'ubwaba ngaba niba musa kujya ngo nigane n'abuzukuru banjye wenda amahanga yose abyitiza bireba agiye umugira umutima imbabazi ni ukuri imbere y'impamvu mfite inyota yo kwiga mfite inyota yo gufata ikayi n'ikaramu nkajya mu ishuri nkandika nkareba mwarimu avuga ngo kandi nanjye nkagira nte nanjye nkagira nte wenda nubwo nasaza burundu ngeze muri CZM nta kibazo CZM si mu wa mbere buriya w'ubu CZM ni mu wa mbere w'ubu yego
Yego ni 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 mu gatandatu. No so si mu wa mbere. Eh. Inanga wiga 5M gusa ntago wiga wiga 6M. Mm. Eh. Ntabwo meza si. Umva kubivuga kubivuga gutyo ndabishoye. Kuko twa nagiye ni mamira ku ishuri bari barimo kwigana mpagaze gukya ni mbyumpagaze mbyumva nya. Narebye data ubu ngubu bwo mumbona ngana babaye cyane. Narebye data byarambabaje. Ntago nkunda wakunze musaza wanjye urujyana umujyanye ku ishuri. Ababyeyi batajyana abana ku ishuri. Bajye bashyiramwe ibiti. Ababyeyi bafata abana babo nabi ntibabiteho bari mu ishuri. Imana ijye bashyiramwe ibiti. Nabwiye data ni kwitashyize mu ishuri byatse ni he mpamvu. Ngo aya azana ubusinzi nyine sinzi ukuntu byanagenze. Urabize abantu babona kugira nyine babumbye bo hambere. Kandi we yarize shagira mu wa kabiri yarazi gusoma no kwandika. Papa yazi yarazi indimi zose zitandukanye ariko ngiye agasha kungira amacati buke nubwo nanamukinye tete nkaje nijya muri afi kinyamirambo nkaje kwigira igiswayire nkaje mvuga igiswayire ko bakivuga nange nkaje ndese nkaje nyine kugifaransa abantu aho najya bavuga icyongereza cyangwa igifaransa eh batangiye nyine navuye ntabyize ko nijyanyeyo data ntigiza ntahanigiza njyana nkaho ngaho buke ikintu nakubwiye nashimira naze guha n'abapasiteri nyabo mbere y'intambara bavuga ijambo ry'Imana bavuga ubutumwa bwiza batanga ubuhamya ndabyumva nubwo nyuma bigira abagaratiye ariko bari bakoze aka kantu muri aka ko kumenya ariko n'abanyamakuru baza babihuhura aho nama mari bwo dushaka kujya kuri ponsensa neza kwira icyazo byo gucyaza ubwenge gucyaza ubwenge kandi has when Brothers has win dance season says he's one chaza chaza that's gonna end it hi hallelujah izo ndimi zavugaga chaza ubwenge mu gihe cyawe mu koko kwawe imenye wowe ubwawe I mean yes does use his imenye ubwawe na wakumenya wundi utimenye kandi uje niyubaha eh ubundi se ubukene butera se ngiye ari binyandwanya buryo kutabana nabandi mu mahoro kikintu cyanyuma cyane ni wo mwanda nigize nabona tabana nabandi mu mahoro ni mu mwanda umwanda kutabana nabandi neza mu mahoro watch ugashaka kuvangira amajyambere ugashaka ukivuza ko aho ari induru cyangwa indambara kambwira abagoyi nawe ni wagakunda indambara abantu babagoye ntimo gakunda bizanye indambara iwanyu di akuvuga ngo ndambara yandera ubwo mujye mureka ibintu by'indambara abagoyi nawe aya makuru abagereho ndazi ko amahanga yose arimo kutureba gukunda kurya no kunywa gusa ntabwo bidukwiriye dukwiye no gutyaza ubwenge tugashyira ubwenge kugira tukajya kugira kubona n'abandi mu mahoro imana tugire neza yes abari badukurikiye rero turi kumwe na Esther ngira ngo yatuganirije byinshi bitandukanye ariko hari ni uburyo ushobora kugera uko wamwunganira kugira ngo ubuzima bugende neza yatubwiye ko nubwo akuze ashaka kujya ku ishuri kabisa ubishoboye wamufasha akajya kwigira ukamugura ka uniforme ndetse na n'inkweto zo kwambara agiye ku ishuri n'amakaye mu wa mbere n'ikaramu yaba koko yogahe ku munwa b'inkweto we mana we ukoze we mana we mfite inyota yo kwiga mana ubirebe we igihe data yakanjyaniye igihe ujya kunywa inzoga ahora gusinda data twarabirwane ku ishuri mana ubwo ngo bavuze ngo mugore w'inyamibwa ngo uyu munsi ngo uburi ku ishuri ku kagugu cyangwa se uburi ku ishuri hariya numva nshaka no kwiga niho nifuza kwiga ku kagugu urwunge rw'amashuri kagugu iwacu kubarimo biwacu bakavuga ati mugore nyamibwa Esther tumufite no muri computer nazo yiga ari afite icyifuzo cyiza nkihiga ndetse wena nkazajya no kurangiza hanze muri Suwede cyangwa bakazanjyana Rega birashoboka sindi mwene porose birashoboka rwose birashoboka gye numva byoroshye numva babimagiyewe nta mpamvu umva ibintu nirinde ibintu nanga mu byumve nanga umuntu utoreka ku muntu ntacyo bapfa akagusamije mu rugo ibyo ni bibi cyane mu banyamakuru mu byabamaze umuntu kwicira umutekano uticuwe aba bantu ngiye kubasha wingushikire naguhekenya naguhekenya ngo gacanga ni urahemutse urashaka kwanura neza niba wangana n'urisha tukujya nkwanganiye nkandi nta munyanganibeho ibyo ndabyanga ikindi nkanga ikintu kitwa umuntu ugira amahane ibyo bizana amahane impaka abagabo bajya baharika abagore babo ngewe nge se imana ikabimishurira
guharika nibi nubu witegura gushaka kuzinde guhari ku mudamu wawe so abyirinde mwana wanje dore twaduha tugaturira gucya neza ubwo waharitse nuge ngo wabavevevevev bakagushakira utuntu ugende ukigitita nyine ukajya wumva imwundi kamwanga so gukoze neza yo je handi bagukubita utuntu ukajya manishimwe uzasoriza ingabo z'igihugu uti nyamuneka mugure nyembwe niyo bita nkundi ngaba masagonda mwaramwitiranyije mujya mama sportif arabimenyeje mu mwuka wo kwishurirwa biguma kubishyura nta kintu babakoreye ngo ni twebwe twamamaye ngo yindirimbo ngo ni yacu ubyabwitse ntaga uti yindirimbo yaririmbwe na mugore w'inyamibwa uti mumurebe muri computer ihara mu murenge wa kimuramubonamo ntago bankoramo porera nshyizemo ntishoboka urumva rero wawumva uhuye na Gitwaza bamvu huye na Gitwaza niki kintu cyambere cyambere wamubwira duhuye Gitwaza duhere ikindi twakora ariko nta bantu nkantu hiherereheza Gitwaza twasuhuzanye mu rugihe burayo gusa n'imigono akinigura eh nubwo nawe yigisha seka ihari biba bimugoye abakenegwa n'abandi banyamuka nkawe burya ni umunyempano umunyamuka n'umwana mwiza yafite ijambo ry'Imana muri we burya abatamuzitwa nuko utabimenya buriye nta moko agenderamo Gitwaza akora imyiza abaheburayo ugasanga aho nyumugisha kandi wa munyamakuru uyu kabisa nawe uzagiye wera imbuto n'iza Gitwaza kandi buriya Gitwaza uvuze neza wamutekereje buriya duhuriye hano twaganira mu giheburayo gusa mu ruheburayo gusa muraho muraho on dance his own high man did a fall I have been held when he dance is a bond diwa ya ya chi yambi Gitwaza nubu ndamuyambiye n'umuryango we basigaye kumuterwa we musebya n'umwana w'Imana abyeye bwa kabiri keshi kandi yahinduye benshi kwa bakiranutsi azaka nk'inyenyeri yo mu ruturuturu umushuje ni masagonda rero byumva ariko mbega mu gishuri wewe yatumye mukuru ndimo ndamukuru ngo ndimo ndamukuru mwabana ndimo ndamukuru ndamwumva rata ndimo ndabyumva najya nuko ari umuntu mubi nawe Gitwaza bamweshe ngo apfe ngo ari hanze wewe ni ukumubeshya biye kwari kumuharabika kuko ari umunyamugisha kandi akomeje itorero akomeje intama yakoze neza aha namushimiye ni umupasiteri wubakiye abantu batishoboye yafashe bamwe bajyana yitwa mu gashiha none ababimura bajyana mu yabaraya itoro rya Gitwaza ari kintu ishoboye abantu bakora siporo ujye ubemera cyane umuntu ukora siporo ni umukristo mwiza cyane abantu badakora siporo burya nta kigenda cyabo baba barahinamiranye nyine ariko se baba barakundamye ariko umuntu uba muri siporo yewana rudebe hanshi hain ten hais his he ha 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 hi hain ha ho ha ha Ha, my God. Ha, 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 shi nkajya mu wa mbere ngakosanje bakankubita injaba ngakira ubwange kugenda bindimo yego rata yego sipamwe yemera nta muntu utayemera eh banzure do why guess his who's eh has ha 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 umukecuru ngara nkanje barakunjamye amenyo bashize mu kanwa ukuri kubera iki nta siporo bakora bahora ari bahandi niyo yije musanga yitwara bwa bukecu cyo ngo bunyogomba kubera ko dafite nyine murarimo muri siporo mama ya murare nyinshi menyaruko wakoze menyaruko wakoze biriya bintu cyane bayonye gahunda je no naivu yamahugo nabivuye mahugo ntagiye twagiye Imamba gifite akabaraga menyaruko wakoze biya bintu cyane. Bo. Imamba ntago yabiyo. Ahubwo utabyi.
ibyiza byaguhitana bya bintu ahubwo. Itabyiriza byaguhitana. Wapfa. Ari kintu byakwangijeho mu buzima se? Cyane simbikunda gi bya bintu. Ubona kuko namenye ikindi kintu cyabisimbuye. Nabyimuje gukunda Imana nkubaha Imana. Namenye ko bibabaza Imana yambumbye. Mitsama kubaho uwiteka. Niyo mpamvu bagwa ngo bande bakanyita umwanda ngo cyanda se nicyaheye. Aho twabanaga cyera muri gahunda ngo ngende warugo ryiwe. Wanzi byiza. Yego ni byiza. Umwahura eh ni byiza gusambana. Ari nkongwa. Harimo nkongwa muri gusambana harimo nkongwa. Ubikwa yukuryoheye ko harimo nkongwa. Niba byangwa ni Imana se ndabikurikira namwiki. Ni Imana ibyankubikanye ibyangwa ni Imana. Empoe interview ibyo gusa nta bindi. Voilà. Voilà. Yes, reka nizere ko arumeze fresh nizere ko uri amahoro nta kibazo na kimwe gihari ni Baraka TV nandi kumwe na Esther mugore w'inyamibwani we twaganiraga kabisa. Nimba kino kiganiro cyakunejeje n'ama bishimiye kino kiganiro gishanyize abandi kugira ngo nabo bagire icyo bakora kuri Esther ngira ngo yatubwiye byinshi akeneye kugira gahunda zigende fresh bishobora kumufasha yaba ibyo kurya. Yaba umufariso cyangwa se ibiryamirwa nta kibazo n'ibyoroswa ya nta kibazo wabugize neza cyane. Ese ndagushimiye cyane. Hari indi message wahaba dukurikiye se mbere y'uko uhana imiro yawe. Nkunda gusenga nkunda kuririmba yehehe ngakunda abantu b'Imana ngakunda abasitari bagenzi banjye hehe iburyo nibumoso ntimukijene ha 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 ntimukijene ha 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 oh ho he ndumva naguruka agusakira hehe Ngwino abanyakenya bagukunde wa munyamakuru we abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bagukunde Zambi gukunde Iburaya bagukunde no mu Bubiligi bagukunde Iburundi Ibugande amahanga dukikije mwese mukunde uyu munyamakuru atwamamarije ibi murabibonye siporo ni ingenzi kwiga ni ingenzi hani hi ben hi love hi ben parasi wundi hi ba heni ozi wa hiya heve hi chao chao Esther zero kandi kumunani nimero yawe rekanyirebe nyibwira abantu ni 0783 97 56 99 ni 0783 97 56 99. Ese ndagushimiye cyane. Imana ikurinde. Ubwo bavuye none nzagusanga mu rugo wambwiye ngo nagire gahunda ukigira. Bureke mugende mwihute. Ya gahunda ngo nago kigira nzagusanga mu rugo. Kabisa uzaze mu rugo duselebure ntari bi dusangire nuko duchapinge. Duchapinge? Duchapinga no kugira. Ducuranga kazi kinyine tubyine duselebure nyine. Duchapinga no gucuranga kazi. Noneho guhaguruka nyine urukweto rugahingama. Hayo! Hayo kine mungu baba wetu. Ariko izo mbyino ubyina ni za kera cyaje ugikora bya bintu. Oya. Uzazireka izo mbyino. Oya, iza kera sa dukora bya bintu nizo ngizo. Iza kera yari ngizo. Kare ngo nkizibuka iyo ngiye byarangiye. Izo ni ahubwo nizo mu kijambe. Iza kera zanjye ngo mwakubitega mabuno gutya. Ni kijambe, oya. Kwite kibuno se yego, urusoho injye hasi. Ariko tukiri kumwe. Reka suza abapolisi. Mvuze ngo abapolisi bagenzi banjye ntupinge. Mvuze ngo inkera gutabara ngenzi zanjye ntupinge. Mbwiye rero ba abasirikare yavuze kami mbabuze abasirikare bose ku isi hose. Hayini. Hayini hash. Heye. Uyi. Hayini. Nada hasi hahi. Ha. Ndabashuje mwese basirikare mu izina rya Yesu. Ndabakunda kandi nkabakumbura banyita Esther mugore w'inyamibwa ariko mu isano bayita nkundi ngabo Masagonda
and twave dere mu amasogonda can we have hine goodbye ubwo mu kinyarwanda babwiraga imana mwese ngabo z'igihugu abari hanze abari mu Rwanda mwese mbasezeho ndashoje bye goodbye bye bye Baraka TV nimutarayikora nimba rayikoze kandi nyagasane aguhire cyane ibiganiro nk'ibi ngibyo ni akagaruka twari kumwe na Esther mugore w'inyamibwa kuri kamera njye nari Albert niyo nsaba ndabashimiye cyane imana ibahe umugisha Albert we mwaka kubareke sana nawe mwaka kubareke kabila wabivuza iki wabivuga iki njye na Esther ongera oya ntundabeho cyane oya wewe ndabeho cyane akagakore Ha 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 ha